Ndabasuhuje mwebwe mutagubwa kudukurikirana hano kuri Karimagezi Comedy, ndetse nawe wakoze subscribe n'iby'agaciro. Reka twinjire mu gihugu cya Uganda, aho bari gutora umukuru w'igihugu, ndetse n'uwo bita Bobi Wine wamwisimbyeho, ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Turebe ngo byifashe gute aka kanya tuvuga bike aka kanya. Reka mbasobanure ukuntu bimeze. Murabona yuko nubwo bwije baracyatora, amatora aracyakomeje mu gihugu cya Uganda. Urabona yuko abantu bakiri ku murongo, ndetse urabona yuko hariho abari kugenda babayobora gake gake, gatanu ku kandi. Ibintu bimeze neza mu gihugu cya Uganda. Reka twinjire n'ayihe makuru ari kuvugaho. Ntabwo bari bamenya uwo batoye, ariko bari kuvuga yuko uwo bita Perezida Museveni afite amajwi 32.5, ndetse uwo bita Bobi Wine afite amajwi 72.8. Uwo bita Bobi Wine arusha perezida amajwi, ariko bari kuvuga yuko ukuntu bihagaze ntabari barangiza, baracyari muri kimwe cya kabiri. Ntabwo twe twamenya uratsinda ni uwuhe, natwe twamenya ukuntu bihagaze, ariko amakuru ahari ni uko uwo bita Bobi Wine yavuze yuko byanga byakunda uwo bita perezida uhari aguhava akaja ahundi, yuko arashaje, kandi ngo iki gihugu ntabwo bakiyobora neza nk'uko abaturage babyifuza, ntabwo ari uko bigenda kabisa. Reka twinjire, biragenda gute? Amakuru mbabwira, wowe utari wakora subscribe, yuko uri gusigara, yuko nawe utari wa sharing iyi video, uri gucikwa n'ibintu byinshi. Yisharingire inshuti yawe, nayo yimenyera amakuru ari kuvuga hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye. Reka twigarukire mu gihugu cya Uganda, ukuntu amatora ameze. Murabona yuko abantu bari ku murongo bishe ndetse bishimiye amatora. Ntago twe twamenya ngo bimeze bite, ariko uwo bita Bobi Wine yavuze yuko nibamara kumutora, si batamutora, bamutora batamutora, yuko yavuze yuko 2021 aho batoye habaye amatora muri Uganda, n'ubundi uwo bise Bobi Wine ngo niwe wari watsinze, niwe wari watsinze, ariko ngo baza kumwibira amanota. Yavuze yuko nibisubira, amateka arisubiramo, ntabwo birongera gusubira, ngo birahinduka, biratanga impinduka ihambaye cyane. Reka twinjire Bobi Wine, reka tumusesengure ngo Bobi Wine ni muntu ki. Bobi Wine ni umuntu wahoze ari umuhanzi, aza gukurira mu gace bakita Butorogo, ahantu muri Mubende, ndetse aza amaze gukura aza kuja mu mujyi wa Kampala, aza Entebbe, ahantu yamenyeye ubwenge, ndetse ahantu yatangiye guhindukira umuhanzi, aba umuntu ukomeye. Ntabwo yaje kuguma aho ngaho wese, aje ahantu bita Gatuna, muri za Mpigi, abaja Uganda barahazi. Yo ko yaje kugira igitekerezo cyo kwiyamamariza kuyobora igihugu cya Uganda, ndetse aza kwisimbaho, aza gutsinda ubwa mbere. Ariko nubwo bavuga ngo yaratsinze, ntayaje kuyobora. Bavuga yuko Bobi Wine yatanze itegeko, namara gutsinda yuko azahita hindura amatwara muri Uganda, kandi yavuze yuko natanatsinda, yuko muri Uganda ikintu kiriyo nuko ariyo akavuyo, ndetse abana ni abafite ishuri. Ndetse ariko abaturage basanzwe bari kuvuga yuko uwo bita Bobi Wine bamugize umuyobozi yahita ayoboza icyo bitaga urumogi, itabi, yuko Bobi Wine ni umunywi w'urumogi kandi ni umuhanzi, abahanzi murabazi bikundira akababa kabisa. Avuga yuko uwo bita Bobi Wine cyane cyane atorwa n'urubyiruko, ndetse rwibasiye ibiyobyabwenge. Bavuga yuko uwo bita Bobi Wine ntago yatanga ibyiza mu rubyiruko, icyiza ni uko barekeraho Perezida Kaguta Yoweri Museveni, niwe utanga icyitegererezo mu bana, ndetse niwe utanga ibyiza, ndetse akanaduha twebwe Abanyarwanda, akaduha ibyiza tukajya gushakirayo amafaranga. Ariko uwo bita Bobi Wine yavuze yuko nta Munyarwanda uzongera gusubira muri Uganda nibamara kumutora. Ya, ibyo nibyo biri gutuma uwo bita Bobi Wine amajwi ye anabura abantu bamukurikirana. Icyo twavugaho, kora subscribe, mu kandi kanya turamenyesha uwatowe ni perezida cyangwa se ni Bobi Wine. Icyo usabwa ni ukora subscribe, share, comment.